Uraho neza nizere kumeze neza cyane ngewe nitwa Antoinette Niyongira ndumva hari igihe umuntu aba ari mu rugo afite irungu hari igihe ushaka kuganira n'abantu ariko mutari kumwe gusuranura bizi ko bitagishoboka ndashaka kuganira nawe rero aho uri hose ariko ntabwo ndi ngiye nyine ikiganiro cy'umuntu umwe ntabwo byavamo ndi kumwe na Samisa niwiriwe neza niwe neza amakuru meza cyane abantu rero hari igihe bashobora kuba batazi Samisa ukuri ikibundi Sami nkora muri brand yitwa Kajel, I'm sales manager. Akazi kanjye ka buri munsi. Bimera gute kuba sales manager? Ntabwo biba byoroshye kuko ugomba kumakinga brand ibe shining, igire yaguke, so byose niba biri ku mutwe wawe. So ugomba gukora kabiri kugira muko baguhaye uhita ukora kabiri kugira ngo ugiye kuri ya standard nziza. Buri wese ugira umwanya wo gusabana n'inshuti mugasangira. Yeah, it's not a noise, gusa ni ibintu nkunda nakifuje gukora igihe cyose. Okay. Ndi kumwe n'undi muntu muramuzi mwese, yabaye Miss Heritage mu 2015, ni umwari wacu witwa Keza Bagwire Joanna. Keza. Saba. Bitize. Ni bonbon. Umeze neza. Umeze neza cyane. Ubuse nawe urivuga? Bibutse basi, bibutse. Ufite seveni yaka ibishize. Mba nabyibagiwe ndaye. Bibutse. Keza niba utanamuzi ni umunyamakuru. Ibindi bikomeze. Gusa ndibuka ikutera. Nitwa Keza Joanna. Bagwire reka mbe ndishyize ku ruhande kuko rirangora. Nabaye Nyampinga muri 2015 biragoye kubivuga ko imyaka ibishize ari myinshi ariko still tugomba gukipinga karatugoye my friend hanyuma nkaba ndi umunyamakuru nkaba ndi n'inshuti yawe warakoze cyane kuba waje sinzi nawe wakoze nibagiye kugushimira hanyuma turi kumwe na cyuri cyuzuzo Jeanne d'Arc amazina yose muraho la monde Merci beaucoup. Murakoze. Ubu se noneho we navuga iki? Ngewe mfite ikibazo. Urana dote twari duhari. Turasubira se tanki se ndiha. Ahubwo biba byerekana ko bimeze neza ubu noneho. Oh la la. Ahubwo turatuje umerewe neza. Mvuga icyo ari gomba yandirimbo ya Gahongayire. Abandi bana kabisa. Umva rero nabasabye ngo muze tuganire ndanabashimira mwese kuba mwaje. Hari ibintu bigiye bibaho muri sosiyete nkibaza. Uwo ibikubayeho byagenda gute? Urugero Sami ufite umukunzi? Ya, ndamufite. Uramufite? Ndamufite. Ibaze wasohokanye n'abadrama mwifunze. Muri ahantu mumeze neza cyangwa se n'abantu mukorana n'ahantu muri kumwe n'abantu benshi. Tumufutagiye kugisebura ndi kubisebura kubera ko ni ibintu nanjye ubwanjye ntabwo ndamenya icyo nakora kugeza aka kanya sibyo hanyuma umukunzi wawe umukobwa muraganira haragiye abantu mutumvikana ku bintu wenda arashaka gutaha ubishaka wenda uri kubona ibintu ari kunywa wa mubwira ngo agabanye ntabwo abyumva neza ahise agukubita urushyi agukubise mu bantu wenda abo bantu ni abantu mukorana harimo bosi harimo abantu muhangana muri business abantu ushaka gutanga isoko ahita akubita urushyi mu bantu ari umukopine wawe wabigenza gute ari umu boyfriend wawe wabigenza gute sasa icyo kintu no muri filime za filime zigenda imwe ivuga ngo kandi ntabwo mitwe twumva ivuga ngo ntayari yawe so icyo kintu no muri filime sindanakibona muvuge ngo nakwitwara gute ariko biramutse bimbara ako kanya nahita nsohoka ngombwa nkagenda wowe watugenda nahita ngenda wagenda nta kindi kintu ukoze oke wowe wakora iki kibwira wahita ugenda ariko twijya kure nahita ngenda kuko nabitekerezaho ntagiye ukubiswe urushyi Urajije. Uri gushushanya uricaye uri nk'ahantu sibyo? Yego. Muri
performance ari mumeze neza abantu babonye wowe wabonye imbaraga zigwagurutsa korana wabonye imbaraga zigwagurutsa zikakugeza ku muryango gasohoka kugenda aho kandi twa na agenda reka tumese cyane ari umukobwa aragukubise igwe yabagabura yize sasa rero tubwire wabigenza gute nge biri mu buryo bubiri uburyo bwa mbere hari igihe muba mugiteretana Which means wakwihangana itondese nakwitonda afite ibintu urumva wajya kumbaza baseguye bitume n'abantu so reka nawe mbaze segure nawe segure poesi yanjye okay urumva icyano cya mbere ubundi urushyi kwitama ndi nagasuzuguru ubundi n'umugabo avuga ati nta mugabo bakora mu matama ntabwo bibaho urumva so aho bisurushye jewe okay ni jewe mukubise ni urumvise agukubisurushye njye aho bisurushye yego mu bantu ubundi gitangira gutereta umukobwa hari ukuntu umwitwaraho ntabwo umwereka ntabwo umwereka ko yawe ndi ubundi turebane kugira ngo ya nibyo rero ndavuga ntabwo ugerageza kugira ngo uhite urakara cyangwa se ngo uhite utangira ufata imyanzuro hari ukuntu ubigenza habaho kwihangana ubundi ngiye no kunabibwira ubundi iki kibazo sindanacyumva ariko ndumvise uburyo gikomeye ariko sindanacyumva hari ukuntu ifite umujinya bikubayeho ako kanya sibyo ako kanya iyo umuntu agukubise ntagufata umwanya wo gusasira ngo urumva ngo atonete yabimbaje asasira ngo nanjye kansasire mbone kumukubita cyangwa se mbone kumwirukana cyangwa simbizi icyo wakora ako kanya iyo umuntu agize umujinya ntabwo atekereza neza gusa njyewe nkunda filime zo kurwana ubusanzwe wahita umumena ariko rero nkunda na filime ziteye ubwoba ubwo wamanuka nawe ugiye kigaragara utavugira analize kugira kizwi akunda filime zo kurwana n'iziteye ubwoba ubwo kurwana bivuze ngo reka madamu umusesenguye wamfashije ntabwo ndarangiza ubu urashaka kwereka irangi ry'ubururu ariko wagenda ugasanga ryari buresiyeri kubera ko rirebeye kure bitewe n'izuba rihari aranyiyeretse ati n'indi gusa nubwo kwihangana kwanjye biri kure ako kanya sami yakora ariko haje ujye nka balance tugomba kuringaniza wamwishyura oya ntabwo namwishyura wakora iki sami ikintu nakora ako kanya genda umukobwa agakubita umukunzi wanjye urushyi n'uburyo umutipe ashobora gukubita umukopine w'urushyi burya abuse ntabwo abantu bayifata kimwe cyangwa se guhohotera burya ari umukobwa ubikoze bashobora guhita bavuga bati no sami yishyuye umukobwa ikibazo cya sami naje kukibona ntabwo abantu bayifata kimwe sami bamureba nabi ariko ngewe bavuga bati rafiye yihagazeho ashobora kuba wenda anafunze umutwe ariko ntabwo bamfata kimwe n'ukuntu sami yakwishyura umukobwa ine ariko abo bantu ntabwo turi kubareba ndashaka kumenya nkawe bikubayeho ako kanya wowe cyuzuzo wa muntu agukubise urushyi turi kumwe turi gusangira uzi ikintu amahirwe menshi by the way ku gitsina gore bafite amahirwe yo kuba utamusubiza why ijambo rya nyakubahwa perezida w'igihugu cyacu yaravuze ati ku bakobwa bacu don't touch yewe kuri njye ntabwo nahita nsubiza ako kanya ariko byibuze nazakora ikintu kingana nk'icyo nkoreye ako kanya ku buryo hari uburyo utwaramo ikintu si ibyo hari uburyo utwaramo ikintu nk'ubungubu wenda ushobora kuba nk'ubungubu nyine nkubise urushyi we ntabwo ushobora kuri turayitinga vuba ushobora kuvuga ati batabona cyangwa se ukavuga ati ndamwubashye bitewe nubashye igihugu by'umukobwa wenda udabaye shoke ntabwo wari uzi ko yabigura ariko ugomba kubaza ukamwereka ko icyo kintu yakoze ari big mistake amasomo yawe turi ahantu ari njye wamujyanye tuvuga abantu dukorana ari njye wamujyanye namubwira nti inshuti yanjye nagutumiye yakujyanye se ho bitandukaniye he yanjyanye aho hantu ariko Antoine yanyemvise nahava nkagenda Antoine utubwira watubwiye ntabwo namusubiza Antoine utubwira atubwiye ati ashobora kuba wenda ashaka gutaha wowe utabishaka hari impamvu nyinshi ushobora gutuma gukubita kugira ngo tubyoroshye wa mugani n'imisandasitendingi ishobora kuba yabayeho
Icyo tureba yagukubise. Nyuma yo gukubitwa ke wabigenza. Ibintu ni bibiri. Bon, me personally. Oh yeah. Me personally. Okay, za ni bibiri. Ni vrai ou faux? Ni vrai ou faux? Ntabwo bishoboka ntabwo nshobora kubipermita reba mbwira ikintu kimwe tubyoroshye ntubona ukuntu umukobwa ajya gushaka akunda umuhungu bakundana bakaba mariye sibyo mwamukundana of course mwakoze ubukwe murakundanye niyo hari kuri dote kandi bagiye gusohora umukobwa hakaba nk'ikintu gituma tutumvikana akankubita urushyi warugiye gusohora nazi ngo umushanana gutya peace out Ntabwo njyewe uzi ko kundi bavuga ngo no habaye misunderstanding ngo bisanzwe murakubise bimeze ko hari ikintu gikomeye ushobora kukwihanganira udashobora kwemera ko nanakwihanganira aho kugira ngo hari ikintu gikomeye ushobora kukwihanganira nk'umufasha wawe cyangwa nk'umufiyanse wawe cyangwa nk'umukopine wawe ariko raising a hand on me Allah akbar aho ngaho ni ibintu birangira ariko umva dushobora kuba twishimye nk'ejo twe twishimye I get her point Uzi ikintu gisekeje? Hari abantu bumva ko mushobora kudatinga mukagira misunderstanding, sibyo? Him slapping you akumva it's a very very simple problem. Uri kubyumva? Abantu bumva ko ni ibintu bisa mwarakaranyije uramukubisa. Which means hari n'abakobwa babikora by the way. Sibyo? Bashobora guslapinga abahungu and all that. Nyine babumva. Umuhungu utamukubita ntabwo bakunda. Yego. Hari abantu bashobora kumva ko ari ikintu cyoroshye. Guslapinga nk'umuntu mwashwanye aragustapinze. For me, ni sakira irego. We done. None se aho hantu uhagaze aho ngaho muri ibyo birori wakora iki? Urumva muri dote wafata umukenyero. Ako kanya muri kubuka. Ariko kereka sibyo? Hari urushye. Wete gato yabanza mbwira wakora iki ke? Tuvuge turi ahantu muri restaurant cyangwa turi muri chill bisanzwe na nshuti bacu sibyo arankubise first of all nabashoke ikindi byambabaza kuko nabanze ko ngiye gutandukana nawe kandi ntazamubabarira icyo kintu cyambabaza kuko mbivuga mbere nabashoke ikindi byambabaza kuko nabanze ko birangiye icyo nakora ni kimwe ndabimanukira no nimanukira wamanutse ari wose ariko uvuze niyo ndi relationship cyangwa ntabwo ndi that drama queen whatever natuza nkicecekera ariko ntunagire gutya kuko urumva tempa n'amahane mbafite n'umujinya si nyine kugira gutya nyine ubwo nacilinga nkatuza nkabigira nk'aho ari ibintu kubera nyine muri relationship sibyo none se wahaguma nabigira nk'aho wahaguma yamwirukana nyine akagenda yamwirukana ni fete ye nyine yamwohereza hari igihe umuntu abyuka afite mudu zitandukanye sibyo hari igihe nshobora kubyuka wenda nishimye nkavuga mpavuga anyways ariko kubera ko yaba ari umukopi wanjye cyangwa umufiyanse wanjye cyangwa umugabo wanjye whatever nahita nigendera ariko tuvuge niba ari umugabo wanjye mvuyeho hantu uzongera kumbona unyumva mu nkuru muri bashuti bawe navaho nkazinga utwanjye icyiza ni uko uburyo uzakomunika hakiri kare uriya komunikasiyo ni ikintu cyiza mu relationship urabizi narabikubwiye nta mpamvu n'imwe kuko nanjye n'ubundi ntabwo ndi wa mukobwa hari abakobwa babagira amahane bakavugira hejuru bagaprovoka abahungu sometimes ari igihe abakobwa duprovoka abahungu ukabavugira hejuru njyewe rero ukamugira gutya I'm not those type of girls sibyo ariko niba ntakuvugiye hejuru ntabwo provotse you don't have any reason yo kunkubita plus it's a phobia for me like I don't tolerate it nahita nitahira utwenda twanjye pam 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 icyo kintu turagihuje mu mahoro Sami ari gukategoriza inshyi
Itariki ya mbere mu kwa kabiri Danny Kent habaye iki warakinze foto That's me atari arambeshe ariko nyine isobanuro nabo uri kwisobanura n'icyo kibazo je tune isobanuye navuze ati okay exactly let me go straight to the point je navuze ati ntabwo nahita mwishyura ako kanya ko tereva ati nahita fata decision first I have to kubera iki yabi koko nge we yavuze ko nicyo kintu nyine cyanyuma ya nyine ubwo nyine nyeregasa mwibuke ko nimuna gukubisurushye ntabwo utangira gutekereza ngo buriya ucyambere nakora ibi ngo oya ntabwo ifuje akukanya I'm really sorry Sami wowe uri gushaka impamvu kubera icyo uri gushaka impamvu kuri ngewe unless umuntu agusagariye arashaka kurwana nawe uri muri urirwanaho you know kuri nge nta raison nimwe nimwe yumvika namba na gatonyanga ushobora kunyumvisha ko I'm a grown ass woman you're a grown ass man you are uri kundera nibye nta mezo nimwe ushobora Aramatsi konfi fata abana bakoze bakwitwa ngeke umwana wa Niryari ke kireka ke urote samenge te ke meteza zawe nakubiswe ke samenge yavuze ngo haragashye uvuze ngo eh ndakabisubiza ngo eh ndabona ngo ingwe nakubiswa n'umwana
Urumva turasohotse turaganira n'iki ndagufashe wenda gufashe ku rutugu gutya turimo turagenda ndakagukupisa mu byatireho hano gutya Nakubwiye ko ngiye no kwicara nawe hano uri kuvuga ibintu by'udushyi tw'urukundo ntabwo mbyumve Akaza kawe tuzimukagira. Oya, ko ngaho ari ko nduma muri kuganira. Ariko ari ko ruri ziranije se romantike wawe. Ako ni nako twavugana ga nkagira gutya. Ariko Sami bari bagukubita urushyi. Wari warya urushyi? Sha Sami ntaga zibe nari mu cyose. Ariko ni cyo twurushyi, hari n'umujugujugu.
Amatwi ari maringira. Wowe ntago urarya urushye. Bagukubita urushye banakubwira ngo ntimuzurye. Aho ngaho sase rimba. Nabwo kosa n'urwo nyine. Ni tuye fighting ngo turi gufighting. Sinkukubita ariko ndakwereka ukuntu bigenda. Oya eh no. Ubwo eh. Nako kugira ngo byumve neza. Reka kore iyo geste ya gukubite wumve ukuntu rumera numva sitazi ukuntu rushyira. Anto urashaka umwashije rimwe. Wumve ukuntu rumera. Kubita. Cyane. Ndari cyane. Barira. Eh. Umva. Turashaka nge kubera cyangwa se bingi kubera iki? Urumva ko kumuvugisha kubera iki? Kana bizgo aje kundi kina message. Shaka kunsubiza nkwereke. Musubize. Yabonye message z'umukobwa. Umukobwa umukobwa kururukana. Kubaza umukobwa wari. Ya, kandi bizi ko mujye mu, you know, kururukana. Kubera iki? No, ntabwo byumva kubera iki? Oya, nava no, leave me alone. That's the moment. Uri yari warushye ngo kuhindukira ngo nta sibyo. So yizi mikeye gutya ko kuza kuri free. Ubwo cyo dufashe ubwo wabibonye ariko iyo ni moment nashaka wari wawe na Sami wari wawe na factory settings iyo ufashe telefone ukayiformata igasubira muri factory settings ruri yarushyira ugusubizayo Sami yamwishyura finally yabivuze yamwishyura ba voila ibazi imbaraga bintwaye kuko nana gatare kumva iyo se yanyuze yashaka usajya muri film ajya muri homa harya umva bavuze bavuze urushya company kina film 5 mu Rwanda Rwanda whatever bande kirisa bakure ari kenze mu minota itarenze ta bakure umva ije bindekere kandi wewe cyarekere wowe kontrana zakurangwa ariko ije kigaragara nuko nawe wamwishyura wowe murangiza umwana mwiza oya ntabwo rugo na byiza oya yagiye anyura muri cinema anyura mu drinks anyura mu tawo kugaragaza ko nabanje kugaragaza ko bitewe n'imiterere kwa ko na kese yisobanura avuga ati ngewe bitewe n'imigeri ko ni ngubi nariye ni fine na ngubi na migeri ba bize tudukira braga tubiseka ariko ni ikintu kibaho na hari abantu benshi bakubitwa hari abantu benshi babikunda gukubitwa nigeze kuva ndi bivuga abantu bakubitwa nago ngeze kandi byavuze ngo mushaka a nice guy la mundu byuka akanyitaho akama kega kora ibintu byose but then I get bored So abantu bagira uburyo bumva ibintu ariko gukubita nibura umuhungu duteza amatwi nibura umukobwa duteza amatwi ntago ari cyo gisubizo urumva bamwe barahamutse kubera iki impamvu samiwe kuri nge nabo ngabo ba believing ko urukundo rugaragazwa mu gukubita kuri nge bafite izindi trauma zihishe inyuma cyangwa kubera ko no ushobora no kububona ababyeyi ba Sami reka ngo wingero sibyo Sami yemera ikubwiye Sami no kugira ngo yemere ko yakwishyura umukopi na umukubise binsabye kwa uyi mugore oya reka mugore ariko nanye mfite uko byumva ngewe numva ko umuntu wemera kugaragariza urukundo ari gukubitwa afite aida umuntu wemera ko wamucitinga cyangwa yumva ko biri normal akenshi iyo urebye muri background ye umubyeyi we cyangwa environment yakuriyemo ubusanga ari cyo kintu kiri normal cyangwa gisanzwe cyabayemo izo shyi n'ibiki byose niba nyina cyangwa ari se wakubitwaga ataravuye aho ngaho ngo agende ni gute ushobora kumva ko umuntu utamukwita yumva biri normal ashobora no gutekereza ko nta kibazo mu gihe societe yakuze yumva ko niba bagukubise aragukunda he cares about you niba gukubise ubwo anabona ibyo wakoze ubundi ngo hari abadamu haba hari izindi tuma bafite imwe n'imwe nko muri Congo no mu bindi bihugu akwiye ngo umukubite mugure igitenge ariko uzarebe nibande bamwigisha ibyo bintu ni famiye imwigisha ko umugabo wagukubise afite ngo abari kunotisinga ibyo wamukoreye ngo cyangwa ngo kunahari wagira ngo existence y'umuntu igomba kukwilimita kuri ibyo bintu it's wrong none se kutangiye kubyemera kandi wamakanyaga umva aho tutumvikanye naho ngaho ariko Samire kamite nkubaze ufite umukopi akagubwa uzajya unkubita wabikora ndabikunda utangubise rwose ntabwo mumufata nk'umugabo cyakoze wabimukorera icyo umuntu wagira mutse bimbwiye wajya umukubita hanyuma se kuki wamukubita kandi wowe udashaka gukubitwa kuki utishyira mu mwanya wawe keza ni ibyo ari kuvuga ntabyo yakora
Thank you guys. No se se turakora cyaze kucyaye kwe. Nayo mazi yawe. Ndende turabe. Turabe hari hano. Turabe ikintu. Turabe. Nkibyo ngibyo. Bye naho utaha.